Mwongeye kwirirwa bakunzi ba uburyo YouTube channel. Mwebwe mwese mukomeje kutwereka ko tubana umunsi ku wundi, cyane cyane wowe wakoze subscribe ku buryo TV, ndetse nawe utarakora subscribe ku buryo TV, turagusaba kandi turakwinginze kura subscribe ku buryo TV kugira ngo urusheho kubana natwe. Uyu munsi reka turebe icyavuzwe ku mbuga za Pi Network. Katurebere hamwe icyavugiwe ku mbuga za Pi Network. Nkuko mubibona dashboard yacu aho dukora mining yahindutse, ariko kandi hakaba hari ikiganiro uwo tuzi nka Dr.Nicolas yatanze kuri uru rubuga rwe rwa Twitter cyangwa se no ku zindi mbuga wabihasanga. Tugiye gukurikirana ikiganiro Dr.Nicolas yatangiye ku rubuga rwe rwa Twitter, ari gushimira aba pioneers twese, ari kutwifuriza umwaka mushya wa Pi, ndetse buri wese yongera gushishikarizwa gukora mining ye ku gihe. Reka tubyumve uko yabitangaje muri iyi video. Niba utarakora subscribe ku buryo TV, nyamuneka kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe, urusheho kugenda ubana natwe. Aha ngaha ni ikiganiro Dr.Nicolas yatambukije. Thank you to all the pioneers who have joined us on this journey to make crypto and blockchain development accessible to as many people as possible. The Pi community is absolutely the backbone of Pi Network. Over the past year, we have seen incredible network growth, more than doubling our network to over 33 million engaged pioneers. There is still a whole lot of work to be done before the network, but we are on our way. Together, we're building something unique and world-changing, and we're so glad that you're part of the community and of this journey. Thanks again, and happy new Pi year. Nkuko mubibona n'abandi baturage bakora mining ya Pi Network bari baseribuye, mbese ari kutwifuriza umwaka mushya muhire wa Pi. Iyi Pi izakora amateka, iyi Pi izakora impinduka kuri wowe wamenye Pi Network. Wowe wamenye Pi Network, umunsi uzaba umwe, ntituzi ngo ni ryari, ariko reka dukomeze dutegereze twihanganye, Pi izatwandikire amateka. Pi Network ntabwo ari umushinga w'igihugu kimwe, Pi Network ni umushinga w'isi.